Imibare igaragaza ko ubukungu bw'igihugu cyacu bwazamutse ku gipimo cya 7.6% mu mezi atandatu y'umwaka wa 2015. Ubuhinzi n'ubworozi bukaba bwaragize uruhare rugaragara mu izamuka ryabwo, aho bufite 33%. Imibare kandi ikomeza kugaragaza ko umubare munini w'Abanyarwanda ugizwe n'urubyiruko. Ntawakirengagiza rero uruhare rwabo mu guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi. Hari ubushakashatsi buherutse gushyirwa ahagaragara bwa ACV bwerekanye yuko 90% by'abikora ku giti cyabo bashya binjira ku isoko baba baturutse mu byaro. Nanone wareba muri abo ngabo 90% muri bo bakaba bafite ubucuruzi bufite aho buhuriye n'ubuhinzi n'ubworozi. Ugasanga rero ibintu byinshi, ubukungu bwinshi bw'igihugu cyacu burashingiye ku bijyanye no kongera umusaruro w'ubuhinzi n'ubworozi no kongera gutuma ubuhinzi bugezweho. Leta n'abandi bafatanyabikorwa bayo batangiye gahunda yo gukangurira urubyiruko gushora imari mu buhinzi n'ubworozi, dore ko ari hamwe hakiri amahirwe yo kwihangira umurimo. Ni muri urwo rwego ihuriro AgriProfocus bifatanyije na Kaminuza y'u Rwanda ishami ryigisha ubuhinzi n'ubworozi riri Rubirizi n'abandi bafatanyabikorwa bateguye festival yiswe Youth in Agribusiness Festival. Iyi festival ikaba yari igamije kwereka urubyiruko rwize n'urutaragize amahirwe yo kwiga amahirwe ari mu buhinzi n'ubworozi, mu rwego rwo kuba rwakwihangira imirimo, gushora imari ndetse no guhanga udushya. Iyi nama twayiteguye kubera ko urubyiruko rwinshi dufite rutazi amahirwe rufite mu bintu bijyanye na agribusiness. Tukaba rero twarashakaga kugira ngo bahure bagaragarizwe amahirwe ahari, opportunities zihari muri agribusiness no mu mirimo rusange amahirwe baba bafite. Noneho tunarebere hamwe ibibazo ubwabo baba biyumvamo, tubakuremo ipfunwe bafite ryo kumva ko imirimo ishingiye ku buhinzi atari imirimo ifite agaciro kandi ari byo tubigisha. Impamvu nyamukuru y'iyi festival ni by'ukuri ni ugushishikariza urubyiruko kwitabira ubuhinzi n'ubworozi. Twazanye abantu batangiye kujya bajya mu buhinzi kandi bigacamo neza. Icya mbere turi gukora ni ukubahuza nyine kugira ngo abantu bigire ku bandi, ni ukugira ngo bamwe tuzane urwo rubyiruko rutize rwabashije kwihangira imirimo rugakora bigacamo, turuhuze n'urwo rubyiruko rwaba rwarize rwo rufite iryo koranabuhanga rushobora gusoma amakuru rugasoma ibitabo bakazana bwa bumenyi bose bagahuriza hamwe, amaze tugateza imbere ubuhinzi n'ubworozi bwacu hano mu Rwanda. Muri festivale yabereye muri campus ya Rubirizi yari yatumiwemo abahagarariye inzego zitandukanye za leta zifite mu nshingano zabo guteza imbere urubyiruko, imiryango itegamiye kuri leta, amashyirahamwe n'abashakashatsi mu buhinzi n'ubworozi. Aba bose bari baje kwereka uru rubyiruko rwitabiriye iyi festivale ingamba leta yabashyiriyeho mu rwego rwo kwiteza imbere n'amahirwe ari mu buhinzi n'ubworozi, mu rwego rwo kwihangira imirimo, gushora imari ndetse no guhanga udushya. Nka BDF icyo tubakorera ni kimwe, kubijyanye n'ingwate pourcentage yacyo tubishingira twayishize hejuru, ubundi mu bisanzwe ni 50% twishingira rwemeza imirimo uwo ari we wese. Ariko iyo dusanze uru rubyiruko tukwishingira kugera kuri 75%. Hariho bamwe bagaragaye yuko na ya 20% ari ikibazo kibakomereye kugira ngo babe babasha kuyibona. Tubasaba yuko bakwibumbira mu matsinda, ufite ikintu akagitanga mu izina ry'itsinda, twe tukabafasha muri urwo rwego tubatangira 75%. Inama y'igihugu y'urubyiruko dushinzwe kureberera urubyiruko kurufasha kwiteza imbere mu bijyanye n'ubukungu, imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza. Tugira gahunda yo gufasha urubyiruko kwishyira hamwe binyuze mu CV Group for Investment cyangwa amatsinda yo kwizigamira binyuze mu ishoramari, aho urubyiruko turusaba ko rwishyira hamwe rugakusanya amafaranga buri gihe, buri kwezi cyangwa buri cyumweru. Ayo mafaranga bakazayakoresha bashaka umushinga bakora wabateza imbere. Bamwe muri ba rwiyemezamirimo b'urubyiruko babashije gushora imari ndetse no guhanga udushya mu buhinzi n'ubworozi bemeza ko bimaze kubateza imbere. Bamurikiye urubyiruko rwitabiriye festivale ibyo bakora ndetse banatanga ubuhamya bw'uko batangiye
ndetse n'ibyo bamaze kugeraho. Ibi bikaba byari mu rwego rwo gutinyura bagenzi babo. Icyo navuga nuko ama opportunity yo arahari, icyo nakwita amahirwe mu Kinyarwanda. Icya mbere utangira ureba ese ku isoko hano hanze niki gihari, niki kibura, niki nshobora kongera valeri, ese niki nshobora kuza nk'agashya nkageza ku isoko. Natwe twararebye muri urwo rwego turavuga tuti ese ko mu Rwanda tweze ibirayi byinshi tukaba tweza turi ku mwanya wa gatatu muri Afurika iyo munsi butaye bwa Sahara mu kwezi ibirayi byinshi, kandi tukakomeza ama chips dufite yose aturuka hanze, ayo dufite nayo akaba tujuje ubuziranenge, kuki tutabikora? Hanyuma nibwo twatangiye ku explore tureba amamashini yakenerwa, dukora za business plan za market research, tubona ari ikintu gishoboka tuze dufata umwanzuro ko tugomba kubitangira. Icyo nishimira cya mbere nari nacyo n'abanzi bakunda kuvuga ngire ngo na abaminisitiri bansuye barabivuga, kuba naratangiye amavuta nyatwara mu gikapu nyajyana ku isoko, kandi mpanganye n'abatwara amavuta n'amasabune mu mamodoka meza bafite amapuriste kuri za radio na za televiziyo. Ubu ngubu nanjye nkaba mfite imodoka ishobora gusavinga ibicuruzwa. Kuba naratangiye nkoresha iforomo y'igiti, nta na banki ishobora kumpa amafaranga, nkatangira ndi umukozi umwe ku buryo nta n'umuntu ari kubwira ngo ngwino ngukoreshe kuko yabonaga nta mwishyura. Ubu nkaba ngeze ku rwego rwo gukoresha abakozi bagera muri 12 bahoraho. Urubyiruko rwitabiriye iyi festivale rwatunguwe n'ibikorwa bya bagenzi babo, babashije guhanga udushya ndetse no gushora imari mu buhinzi n'ubworozi. Mu by'ukuri ikintu cyantangaje kuruta ibindi, hariya urabona batubwiraga yuko ubutaka dufite hano mu Rwanda ari bukeya, ariko umuntu yatubwiye ati nge nshobora guhinga mu kirere nkahinga ntakoresheje ubutaka kubera tekinoloji runaka. Natangajwe nuko nabonye benshi mu rubyiruko hari byinshi bagezeho ntakekaga. Hari abagiye bakora value chain y'ibihingwa bimwe na bimwe twafataga nk'ibihingwa bidafite umumaro cyangwa se biciriritse nk'ibijumba, ariko bagiye babibyaza umusaruro ku buryo na wa wundi wumvaga atagikunda mu buryo twabitekaga wenda tubitogosheje akaba yarya makaroni. Youth in Agri Business Festival yatumye urubyiruko rwayitabiriye rufata icyemezo cy'uko nirurangiza kwiga ruzifashisha ubumenyi ruzaba rukuye mu ishuri ndetse rugafatanya n'urundi rubyiruko rutagize amahirwe yo kwiga bagahanga udushya mu buhinzi n'ubworozi, dore ko ikoranabuhanga ryashyizwemo ryorohereza abakora ubuhinzi kandi bakabukora kinyamwuga. Icyo dukuyemo nuko nk'uko ino festival ibivuga ni Youth in Agribusiness Festival, ishaka kutwereka ko ibyo twiga dushobora kujya kubishyira mu ngiro tudategereje kugira ngo tujye gukorera abandi natwe ubwacu twakihangira imirimo. Ino festival ya nziza cyane yatugira umumaro cyane kuko twabonye ibyo aho twakita nk'abarora umodozi bacu ku byo babashije kugeraho binyuze mu kwihangira imirimo no gushora imari mu buhinzi, natwe biduha inspiration yuko hari icyo tugomba gukora tukaba twabasha kwiteza imbere. Ikintu cya mbere ni ukubanza ukagira igitekerezo, nyuma yo kubona icyo gitekerezo ugatinyuka no kugira gute kugishaka kugishyira mu bikorwa. Ino festival inyongereye imbaraga ndushijeho gutinyuka. Najyaga nitinya ariko mbonye ko nta kidashoboka nyuma yo kurangiza amasomo nanjye nzakomeza zimwe mu ntekerezo zanjye nkabasha kuzigeraho nko kwihangira imirimo. Hariyo natangiye guteganya ndushijeho kugira imbaraga zo kuzayikomeza. Rural Development Initiative, umufatanyabikorwa w'ihuriro Agri Pro Focus cyane cyane binyuze mu rubyiruko, babona iyi festival izafasha urubyiruko guhererekanya amakuru ajyanye n'ishoramari mu buhinzi n'ubworozi. Icyo twe expectinga muri uru rubyiruko ni uko hazahangwa imirimo myinshi muri agribusiness, kandi noneho kuyihanga buryo iyo utangiye ikintu uri muto haba hari amahirwe menshi kugikora mu buryo bw'umwuga. By'umwihariko nka RDI ni iyi platform ubona tugiye gukreya y'uru rubyiruko rwitabiriye hano n'urundi ruri mu gihugu, ni ukugira ngo tujye dusharinga amakuru, dusharinga inzitizi twaba duhura nazo n'uburyo twazikemura, ariko tubashe kwigira nk'urubyiruko. Minisitiri w'urubyiruko Nsengimana Philbert wari umushyitsi mukuru muri festival yasabye urubyiruko kuvana amaboko mu mifuka bagakora, dore ko mu buhinzi n'ubworozi agira amahirwe yo gushoramo imari. Minisitiri w'urubyiruko Nsengimana Philbert yabwiye kandi urwo rubyiruko ko nta mpamvu yo gukomeza kugira ubwoba kuko Leta y'u Rwanda yabakuriyeho inzitizi nyinshi zababuzaga kwihangira imirimo. Ntabwo navuga ngo ni Leta gusa, Leta hari ibyo igomba gukora. Hari ikibazo cyo kuvuga ngo tworohereze urubyiruko kubona igishoro, ibyo byarakozwe, amabanki yamaze kubyitabira, ahubwo asigaye aza kudusaba ngo tubahe urubyiruko bakorana nabo. Hari ibijyanye
n'imbuto na tekinolojiye byose guverinoma irabikora. Icyo dukeneye nanone ku rubyiruko nuko urubyiruko narwo cyane cyane ababize cyane cyane nabo babize ibijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi bavane amaboko mu mifuka, ntabwo umuntu agiye kwiga ubuhinzi n'ubworozi kugira ngo azajye kwicara mu biro. Ngayo nguko rero urubyiruko, gushora imari mu buhinzi n'ubworozi ni hamwe hasigaye amahirwe yo gushakira ubukire. Ayo mahirwe rero mwiyitesha, ahubwo muhore muharanira gushakisha amakuru y'uburyo mwabigeraho.